Muraho neza bavandimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza, ni umunsi wo kuwa mbere, itariki 15 z'ukwezi kwa karindwi 2024. Rero Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi turi ku itariki, sorry, ku munsi wacu w'117 wa Commanding Your Day. Rero Imana ishimwe. Uyu munsi urasoma muri Zaburi ibice 75, umurongo wa 5 kugeza ku wa 6, turavuga ngo: "Mbwira abibone nti: 'Ntimukibone,' abanyabyaha nti: 'Ntimugashyire hejuru amahembe yanyu, ntimugashyire hejuru cyane amahembe yanyu, ntimukavuge iby'agasuzuguro mugamitse ijosi.'" Amen, haleluya. Aya ni amagambo tugomba gusengeraho. Yambwiye ngo Imana ibwira abibone iti: "Ntibakibone," hanyuma igahindukirana kandi abanyabyaha ikababwira ngo: "Ntimugashyire hejuru amahembe yanyu." Haleluya. Haravuga ngo kandi ngo: "Ntimugashyire hejuru cyane amahembe yanyu, ntimukavuge iby'agasuzuguro mugamitse ijosi." Reka nkubwire uyu mwanya, icyampa wewe urimo uranyumva, icyampa muri kino gihe umutima wawe ucire bugufi Imana, icyampa Imana ari yo ya mbere ku buzima bwawe. Reka nkubwire, ubyuka muri kino gitondo cyo kuwa mbere, utangira ukwezi cyangwa se icyumweru kindi cyiza, reka Uwiteka abane nawe. Mana we, turakwifuza, dukeneye kubana nawe, dukeneye gukorana isezerano nawe mu izina ryawe Yesu. Icyo twifuza ni wowe Jehova, garagarana natwe, vugana natwe, ibitugoye Mwami niwe duhamagaye. Haleluya. Rabababa, ngaho senga, yihamagare, iri kumwe nawe, irakumva, irakugirira neza muri kino gitondo cyangwa se n'umugoroba, aho uri hatandukanye. Ngaho yinginge, ngaho yibwire. Mu gitondo cyo kuwa mbere tubyuka dutangira iki cyumweru, Mana ubane natwe. Jehova Jireh, duciye bugufi, twishyize bugufi Imana munsi yawe. Bibiliya irambwira ngo duciye bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana, uzatuzamura mu gihe gikwiriye. Ngaho tuzamure, dukoreshe, tuvugishe ibikwiriye n'ibyo dushaka mu izina rya Yesu, amen. Imana ibagire neza, Yesu abahe umugisha, amen.